hari amagambo mwatubwiye tugira ngo ndetse natwe tubabaze bimwe mu byo dutekereza ko mwaba muzi. Ikivugwa muri iyi minsi n'icyerekeranye na raporo ku ihanurwa ry'indege. Ukuri mwamufite kuri iryo hanurwa ry'indege yagitwaye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda wa kera Habyarimana ni ukuri. Murakoze kumpa ijambo. Ikibazo cy'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ni ikibazo abanyarwanda tudakwiye gufata uko tubonye, cyane cyane dushaka kucyerekeza ku Bafaransa ko aribo bagomba kuduha ibisubizo by'ihanurwa ry'iriya ndege. Ihanurwa ry'iriya ndege ryakozwe na Kagame, kandi nk'uko mwumvise koordinateri wa RNC Théogène Rudasingwa abivuga muri raporo yakoze igihe yabitangazaga umwaka ushize, yabivuze avuga ko Kagame ariwe wahanuye iriya ndege, kandi n'ibimenyetso birahari. Icyo gusa abanyarwanda dukwiye kumenya, ntabwo dukwiye kujya dushakira ibisubizo mu bazungu. Ibisubizo biri muri twebwe. Ubwicanyi bwakurikira iriya ndege bwakozwe n'abanyarwanda. Ntabwo rero rwose dukwiye kwerekeza amaso yacu ku Bafaransa, kuko ukuri ko kurahari, kandi ntabwo kuzahera kuzageraho kugaragara. Uko kuri rero umunsi bizajya mu rukiko, ukuri kuzagaragazwa kugira ngo igisubizo cy'ukuri abanyarwanda bakibone, babone warashe iriya ndege, ndetse hagaragazwe n'ukuri ku byakorewe abanyarwanda. Nge ndumva ari uko nagusubiza kuri icyo kibazo. Ikindi twagira ngo tube twababaza, kuko mwabaye muri buriya butegetsi bwo mu Rwanda igihe kirekire, hari nanone inkuru zimaze iminsi zivugwa ku basirikare bakuru bane Perezida Kagame yaba ngo yarahagaritse. Uko kuri hari icyo mwakutubwiraho? Nta kuri gufatika guhari, kubera ko Kagame ibintu akora ibintu kenshi by'ikinamico mu butegetsi bwe. Ariko noneho wagaruka kuri bariya abantu yafunze, urasanga nanone ari abantu bari mu bibazo n'imanza z'ibyo bakoreye abanyarwanda bashinjwa, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Cyane cyane nka General Bingira ari umwe mu bantu bishe impunzi z'abahutu zari ku Gikongoro, ndetse yagize n'uruhare mu kwica abasenyeri igitaramo, akaba ubwo bafatanyacyaha ari abo ufatanije n'uriya mu generali wundi bita Gumisiriza, nawe babishinjwa hamwe. Kandi mwabonye ko mu Rwanda abana baciriye urubanza rwa nyirarureshwa, bakavuga ngo barabafunze bakabarekura. Twagaruka kuri Dr. General Rutatina, uriya n'umwe nawe ufite ibyaha yakoze bijyanye no kwica mu basirikare, harimo abasirikare bakuru yagiye yica, ndetse akaba ari umwe mu bantu bari bakuriye DMI, ni ukuvuga iperereza rya gisirikare, akaba ari umwe mu bafite uruhare no mu bikorwa by'ubwicanyi n'ubu bukorwa ari ubugenda bukorerwa hanze y'igihugu cyangwa mu gihugu imbere, bukorerwa n'abasirikare. Hakagaruka rero Colonel Dan Munyuza. Dan Munyuza mumuzi mu bikorwa byo kujya kwica abantu bari hirya no hino ku isi, cyane cyane mwabyumvise mu bikorwa byo muri Afurika y'Epfo, aho yagiye bagerageje kwica General Kayumba Nyamwasa, bakagerageza kumurasa, baranamurasa koko Imana ikinga ukuboko ntiyapfa, nyuma bagerageza gukoresha uburozi. Aho ngaho danazwi ku bikorwa byinshi, hari n'ibindi byinshi yagiye akora no mu gisirikare. Muzi ibyabaye mu Bwongereza, aho bagerageje gushaka kunyica hamwe n'abagenzi banjye bandi bahari, ni ibikorwa bibabaje. Aho rero Kagame bafashe ejo bundi, hariho pressure y'abanyamahanga, ari Abongereza n'Abanyamerika bamushyizeho kugira ngo afate bariya bantu. Si bo bonyine, ndetse hari n'abandi, hari nka
General Jacques Nziza niwe mwicanyi wo mu rwego rwo hejuru hari nka Kagame ku giti cye n'umwicanyi wo mu rwego rwo hejuru ese bazafatwa nande ari ibyo byose ariko amaherezo arabafata wenda nawe amaherezo azifata murakoze nuko nagisubiza ye mu binda abantu bakunze kuvuga nuko ngo wowe musonera ugomba kubuhigwa wenda hari nuko kuri kwa urimo kuvuga nibyo koko aho uri mu Bwongereza urahigwa cyane barampiga ubu ngubu rwose noneho aho nari ntuye leta y'Abongereza yaranyimuye kuburyo ubu ngubu yanshyize ahantu nturanye na headquarters z'abapolisi kuburyo bashyizeho amakamera ahantu hose kuburyo naho ngiye bakurikirana umutekano wanjye ni ibintu bibabaje cyane kubona igihugu nk'u Rwanda kiza mu burayi guhiga umuntu umuturage wa kumwica bikageza aho bivumburwa na leta y'Abongereza bakaba rero bankorera umutekano kuruta bene wacu b'abanyarwanda ari bo bampiga kunyica ikindi cyakabiri ntabwo bitangaje kuko Kagame iteka yuvugisha ukuri ushaka ikintu cyahuza abanyarwanda cyazarangiza ibibazo by'abanyarwanda wicyo ashaka agerageza kukwica ntabwo rero bitangaje nta nubwo giye bintangaza kuko ndamuzi ye mu magambo nanone wavuze kare wagarutse ku mvugo ya Madame Ingabire ageze mu Rwanda iriya mvugo Madame Ingabire niyo bamuziza bayivuga cyane wowe uyu mvugo urumva ikwiye kumucisha umutwe koko imvugo yo iri clear ntabwo burya hariho ibintu ushobora gupfukirana amagambo wavuze agasohoka ntuyapfukirana imvugo Ingabire yavuze ntabwo irimwo amacakubiri cyangwa guteranya ariko kubera leta y'u Rwanda ikoresha kiriya kintu cya genocide nk'igikoresho cyo gukangisha abahutu kugira ngo batavuga n'abatavuga rumwe na leta nicyo bagerageje gukoresha kuri Ingabire ngo arapfobya genocide yazanye ingengabitekerezo ariko imvugo we yavuze ko bibabaje kuba abatutsi barakorewe genocide abonye n'urwibutso rw'abatutsi bapfuye bimubabaje yajyanye n'indabyo kuri urwo rwibutso ariko arabaza ati hari abahutu bishwe bazira ubusa ntabwo bigeze bahabwa ubutabera ntabwo bigeze bagira ubakurikirane ngo abaze ese aba bantu bo bazize iki ntabwo ubwiyunge bw'abanyarwanda buzaboneka abo bantu nabo badahawe agaciro ibyo nibyo twese turwanira niyo mpamvu ngaruka kumvugo ye itigeze itandukanya abanyarwanda ahubwo kuri leta y'u Rwanda ntabwo igikwemera niyo mpamvu bamufashe baramufunga bamuhimbira ibyaha baramuzutaguza nawe mukurikirane murebe abanyapolitike bose bazira ibyaha bimwe none se bagiye kubigambanira hamwe kandi badatuye ahantu hamwe nuko nta kindi kintu bashobora kubona bitwaza nkuko mpora mbivuga genocide iradushinyagurira twe nk'abatutsi bacitse ku icumu ishinyagurira abahutu batakoze genocide yabagize igikangisho bituma n'umuhutu utarakoze icyo cyaha yiyumvamo nk'icyaha kubera ko ari umuhutu agatotezwa akihisha ndetse bamwe bakemera n'ibyaha batakoze kugira ngo babeho ibyo bintu turashaka kubirandura mu Rwanda kugira ngo twubake u Rwanda umunyarwanda yiyumvamo ko ari umunyarwanda yiyumvamo ko atagomba kuzira ubwoko bwe cyangwa akarere cyangwa haturuka iyo niyo ntambara turimo turwana kandi twese hamwe tuzayitsinda iyo wanavuze yuko nyine iyo ntambara turimo kurwana iri hafi kurangira ku gihe cyo gutaha kigomba kuba kigeze icyo gihe ni uvuga ki ni gihe ki igihe kigeze nakunze kuvuga ni ukuvuga ngo kuva ku gihe cy'abantu kuzamuka 5-9 kugeza 7-3 kugeza 9-4 n'uyu munsi wa none nta na rimwe amoko y'abanyarwanda yigeze abana ngo ashyire hamwe atekereze ku gihugu cyabo hajye habaho ubutegetsi bugiye bushingiye ku bwoko ubu rero icyo kintu urwo rukuta twara rusenye ubu abahutu n'abatutsi twamaze gushyira hamwe turicara ku meza tukaganira ku bibazo byacu tukicara abarira tukaririra abantu bacu kandi tugatekereza n'iki dukwiye gukora kuva tumaze gushyira hamwe hashize umwaka umwe tubitangiye ni murebe namwe uko bimaze kuzutaguza iriya leta ya Kagame
ntazi wafunga ntazi wareka ntazi woyica ntazi wareka uko gushyira hamwe rero ni insinzi y'abanyarwanda ubu ngubu turi mu nzira yerekeza iwacu niyo mpamvu nababwiye ngo igihe kirageze kugira ngo dutahe nta uzadutangira rero umwana uji wabo nta umutangira nicyo gihe navuze urakoze